ahanga cyari cyumba cy'abahungu haruguru hari cyumba cy'abakobwa mu mateka rero nasanze hano dore nahasanze iyi myenda iyi myenda mwayisanze mu itongo nahisanze hano mu itongo nuvuga ngo mama bamwiciye hano cyangwa bamwiciye bamwiciye hari karama mu guhunga ariko ashinguye mu rwibutso rw'inyamiyaga hariya ndabona uzamuye w'icyubahiro imana ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu bikomeye cyane hari benshi batazi itongo ry'ababyeyi babo kubera ibibazo bya genocide ariko ubwo muri covid ubwo ndaje ibya nyamirambo mbisoze muri icyo gihe cya covid ngira gutya nabaga mu bitaro Faisal ndagenda ndasezerana usezerana iki usezerana n'umugabo urume naravugaga ngo gupfa tarongwe nabyo ni iki ibi byo ni iki bazampamba nitwe tarongwe iminsi 15 buriya twahuye maze kugimaze igihe gito ushatse umugabo Yes, rekunzuza kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiza Simbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza niba bitameze neza kuri wowe wenda gukomeza ndakubwira yuko mu buzima tubamo bibaho niko bigenda hari igihe biba bimeze neza hari n'igihe biba bibi ariko iyo byabaye bibi akenshi ducika intege nkunda kubwira abantu ngo nta mpamvu yo gucika intege jyuzirikana yuko mu buzima bibaho hari igihe biba byiza n'igihe biba bibi aho bigeze fata ukomeze umve yuko yakoze bya bindi n'ibisigaye zabikora nagiye imuyira mu mayaga mu karere ka Nyanza by'umwihariko ahantu yitwa Nyamiyaga nasuye uyu mubyeyi yitwa Claire wa mwezi ni umuturage wa hano ariko nyuma y'uko genocide yakorewe abatutsi irangiye umuryango wakawuburiramo wabuhagasenyuka yacitse intege nk'abandi banyarwanda barokotse genocide yakorewe abatutsi bagiye batatana bagiye hirya no hino mu gihugu hari n'abahungiye hanze y'u Rwanda za Burundi na hehe Uganda ariko igihugu kimaze kwiyubaka abantu bagenda bagaruka gake gake kugeza ubwo noneho baremwemo umutima wo kwiyubaka kwigira ari nabyo nawe yagerageje gukora mu ntege nke yari afite afashijwe n'igihugu bura kugira igihugu ni ibintu bidasanzwe ibi bintu wamugani tuba tubona nk'abatoya ntabwo twe kubifata nk'ari ibintu byoroheje kugira igihugu ni umugisha udasanzwe twamusuye Nyamiyaga iwabo kugira ngo tuganire nawe twumve ukuntu yishatsemo imbaraga zo kongera kubaka ku itongo rya papa we uyu munsi akaba ariho atuye kandi yarahoze atuye Kigali ahaje nyuma y'imyaka 29 ikaze Claire urakoze cyane banje kubashimira nka Isimbi TV nawe Sabe ku ruhande rwawe n'abadukurikiye shimishijwe nuko muteye intambwe yo guha agaciro hahantu kuri rya tongo mugafata urugendo mukaba muhageze kandi mukaba muhageze amahoro Imana ibahe umugisha Amen nuko babanze bibwire bamenye uburi wa mwezi Marie Claire aba ni mwene Gasana n'uwa Ntegyadera aba naravutse mu gihumbi 1969 aba narize amashuri abanza nize hano ku bigo bitatu kigo cya Nyagasozi kigo cyo ku Mugari ariko baza kwitwimura kwa kundi bajyaga bimura abanyeshuri banyimurira aho biti Bugina niho narangirije wa gatandatu yewe nega n'uwa karindwi muri ya mashuri ya reforme nakoze ikizamini cya leta nk'abandi gikorera aho biti Saruhembe ntabwo nabashije gutsinda ariko nyiramahirwe njya kwiga I Butare kuko niho nari mfite umuryango wo kwa papa hano turi ni kwa mama hano ni kwa mama niko kavukire ya mama aha ni ku munani wa mama ariko niho narerewe niho warerewe niho narerewe noneho biba ngombwa yuko ngi Butare ndiga nza no kugera ubwo mbona akazi ntangira gufasha mama kuko urushako yari yashatse yari yaratandukanye nawe yari yashakanye nabo yebere yambyaye ndu umwana umwe umukobwa nyuma yanjye abyaramwe abandi bana duhuri nubwo duhuje mama ariko bavuke naha yego aha rero mama muri rwa rushako yashatse nawe rutamubereye rwiza ariko ikiza nuko twavuyemo yego ndahari nabo barahari yego kandi mu gaciro nje gusubiza aha nabo narakabashubije yego uyu rero ukaba ari umunani wa mama uwa Ntegyadera wishwe muri genocide ejo bundi ukaba ndi bose bayikorewe tukayiburiramo abantu bacu tukayiburiramo inshuti zacu yapfanye n'abana tuvukana kuri we bicanye nawe bamwicanye n'abana bangana bamwicanye n'abana batatu harimo umugwaneza Clarisse harimo Hirwa Jimmy
harimo nasanze abandi ni pomsene ubwo bari bajyanye hari karama ku musozi naho ari bahanze mbese nuko uvuga ngo genocide yatangiye mama yaje butare konsura kuko niho nabaga noneho yaje kugaruka n'amaguru kuko bari bagiye bafunga inzira n'iki byose avibutare n'amaguru agera hano ageze hano kubera ko naho byari bikomeye batangiye kurya inkaze buriya ndaza no kuberekana teye ubwatsi numva kubera inkaze bariye hano nkumva ngomba kuzahasubiza inka kugira ngo kagaciro nako iby'inzu ndabikoze ariko nkumva niyo nka gifite umutwaro mama rero yaragarutse ageze hano asanga barimo bararya inka avuga atabana banje nahasize hariya muri ziranzu nkuko nahaberetse muri ririya tongo burage sindi fata nk'itonga n'urwo ngena nkanaryama nka turi kumwe ndamuramo gakeka hari yahabana n'injoro nkumva ntabwo bamfite ukumva uri mu muryango nkumva ndanezerewe nta muntu ubona turi kumwe wundi umukozi aryamye hepfo iyo hari umutekano nta kibazo hari umutekano ibyo ni amashimwe ku gihugu rero mama ubwo yaje guhungana n'abandi bahungira hari akashari habaye ibintu bikomeye igitero cyaho uko barwanishaga amabuye babyeyi batoragura amabuye mama nabari muri aho yaguye muri aho bana rero tuvukana kuri mama bo bari bafite base hano umwe se baramwisha bamwicanye n'abana witwa Sesonga Venusti mama yari yamubyaye kuri uwo mugabo wa kabiri yego amubyara n'abandi babiri uwe Sesonga n'uwitwa Ntaganda yego hanyuma bona we yaje gupfa noneho Sesonga mvuka none afite n'igikomere gikomeye ari nacyo mu bintu bituma ngaruka hano nkanje w'imfura ya mama kandi ari giye wabareze isu umubyara yitwaga Karisita Rutaganda n'umugore we Maria bamwicanye n'abantu umunani barazima burundu Yesu we hasigara wa mwana Sesonga wa mama Sesonga rero muri kwa guhunga kwe yahungiye i Burundi nanye nkuko ndibabwira ko nahungiye i Burundi nciye butare hari ku Kanyaru yaje kujya mu gisirikare agarutse nk'umwana hari isambu ndi buberekira hahirye irenga nka hegitari 10 yaraje yigurisha amafaranga atari 250 mbese atari utamenye ibyo ariko muri bya bikomereje nari mfite bya genocide nuko navuzwaga nuko nafashwaga numvaga nibaza ngo ese Sesonga buriya naramuka ashatse akabyara abana be bazabarizwa ese wa mahoro Chantal ariko bamutemye ijosi nawe uba amahirwe abyaye kabira tuye Nyamata afite umugabo Sesonga nawe afite umudamu afite abana bane abahungu bane n'abakobwa babiri mu byanteraga rero ishema ni ugutekereza ko ari jye wa mwana wari imfura ya mama no mu gihe mama yari atandukanye n'urwo rushako rw'amateka nijye wasigaye meze nk'aho ari jye mugabo uranamwubakira ndamwubakira iyo nzu mubona y'amategura nijye wayimwubakiye ndaramubwiye n'ikintu cya mbere nimpembwa kuri bisi nzahuburira radio wahembwe wakoreraga muri bisi 60 ku kwezi cyane uhembwe bwa mbere umugurira radio ugurira radio njya no kumugurira umukenyero wawe undi bakenyera ufunze hakantu hano ndamubwira nti rero mama ubikindi gisigaye ngiye kugutunganyiriza inzu hano hari heza mama hari mwameza hari mu ibintu byiza nk'umuntu wari ufite umukobwa ubibutare w'umunyamugi ukora muri bisi kandi ukundi wabo kwa gukunda umuryango rero sabe naba dukurikiye ba Isimbi TV barebe urukundo icyo ruvuga barebe urukundo umubyeyi aho umwana barebe n'urukundo umwana agomba guha umubyeyi ni rwo rukundo rwangaruye aha ni naryo shimwe numva mfite ku mutima naranavuze nti n'ubwisaha napfa kuko ndanarwaye turaza kubigeraho mfite uburwayi bukomeye naravuze ngo ikiriyo cyanjye cyabera nibura bakavuga bati kwa Claire cyane wagira nuse ku muryango ntagira nuse ku muryango iki ni ikintu gikomeye cyatumye mu burwayi mfite mu mbaraga nke nari mfite no kudatekereza nk'umuntu wivuriza muri Faisal hano ntashobora kubona ubuvuzi bumfasha ariko nkaza nkemera nkavanga ajya Faisal nkagaruka ibi bikorwa nabikubakishaga ndi mu bitaro urwayi nuko dukomeza ubwo nyuma ya genocide no twari tugeze nyuma ya genocide uhungira i Burundi ngira i Burundi hari masenge bari batuye hariya mu Kabondo hari umuzungu warongoye hari abana twarokokanye ndanabasuhuza bari mu mahanga naho habaye mu bundi butwari umunsi genocide itangira Habyarimana yapfuye hari umwana w'umukobwa witwa Jose w'amahirwe uyu uri wahimbye yandirimbo yitwa Siwe y'Intore mudamu yes we ndayizi washakanye n'umuzungu w'umudage witwa Wuvi
Oh, ndamuzi uziko mm-hmm. nahuye nawe. Ndabe narabibonye. Eh, ufite utuvi. Aha, ahubwo nabazanezera. Uriya ni watumye ndokoka. Uriya mudamu. Aha, uriya munsi nibwo yari yakoze ubukwe. Yari yakoze ubukwe uwo munsi rwose yarabimbwiye. Ubwo gye ndubuhamya ubwo gye nari impari. Noneho ubwo bukwe yaratuye aho bitazamu gusa. Aka buriya muzungu yari yaraje baramenyana nawe ari kuri sefoteke ako arabyama ibintu byo gutunganya iziriya mbuto batera muri pipinyeri uriya Jose bamenyana batyo nk'abana bajya kwishakira mantu wa dovacance n'ibiki byose yikundanira n'uwo muzungu umunsi yabyara imana apfa nibwo ubukwe bwe bwabaye ajya gusabwa hari iwabe mu gusa hari rero mukuru we nawe wabaga muri Burkina Faso witwa Priska hari nabandi badamu bapfuye hari umudamu witwa Kigozi afitwe nawe n'umuzungu w'umuhorandi yari afite ubwo ni groupe y'abagore b'abazungu hari witwa Rosa yari umwana wa Muhikira Muhikira wari umukarani wa Rudahigwa abo bakobwa bari bafitwe n'abazungu none bagiye kugira ngo njye muri bisi nasimbuye witwa Nyensi urabona umwami kazi Rosa ari yagicana yego yari famiye yabo bana ari nange ari famiye yanjye uko nigaga kuri sefoteke icyo gihanyesi yakoraga kuri bisi ariwe mu kesiyeri wahariye wa hoteli noneho yaje kurongorwa n'umuzungu witwa Ferina hari mu Kirundo baba damu witwa Kigozi witwa Rosa witwa Priska cyane ko bari famiye za Rosalie nibo basabiye kuri bisi nsimbura nyensi no kuvuga ngo ni famiye yanjye nanjye najye ndumwe muri babana barukotseyo barukukiye muri ruriya rugo uwo munsi rero yewe icyo gihe ari kubwo nabiciyeho nari mfata ibikomere nakomeretse 93 kubera ko intambara yo kubohoza igihugu itangiye muri 90 ibutare urabizi nkawe wahabaye nari mwishyaka PL nakoraga kuri bise ndi PL ubwo muri PL mba muri PL ndi na secrétaire waryo hari ba depitariyeti sebero bo batashye hari benshi hari uriya wayoboraga prefe wa Butare burya nawe yari umu PL buri atware dufite prefe umwe w'umututsi tukagirana burugumestri wa Ntyazo bitwaga Nyagasaza tukagirana Rando wari Rando burya nawe yari umu PL abo rero nange barababyeyi banje bivuga ngo icyo gihe 1992 nanye nagiye mu nkotanyi nk'abandi bakada nkora muri bisi yego ndo mu kada wa 92 nibi ndimo nkora ni mobilization nahawe yo gukunda igihugu naragiye yo rero 1993 naje gukomerekera kuri bisi hariya abo twajyanye barabivuga umugabo witwa Rwaburindi warutiye mu Matyazo hari abantu bicaraga kuri bisi urahibuka bitaga hariya hicaraga abadogiteri bahitaga i Bruseli nkabaga kantu k'akabariko keza cyane karimo abitwa agaterase keza kabaga karimo babararengana uriya wavage nimwe na Habyarimana karimo bitwa bagatera bitwa batwagira Yezu harimo n'umuvandimwe wanjye Ngarambe Jerome nawe baramwisha urufite uruganda hariya ku Karubanda yari musaza abanyogokuru byara mama yari umuntu ukomeye cyane yabaga muri Rotary Club abo bantu ya groupe y'aba mama nibo bamfashije kugira ngo nkorere muri bisi natangiye kumenya iby'urugamba rwo gukotana nkorera muri bisi igihe cy'abafaransa bazi 93 igihe cy'urupfu Rwanda Day gira urupfu rwa gatabazi igihe cyabo cyane nibwo bankubise ibyuma nkomerekera muri bisi hariye bankubita icyuma hagati y'amabere nkubita ibyuma atako nubira cyane imyobo mu mugongo kuri isaha byangije n'ibihaha byanjye byombi ubwo icyo gihe nabaye mu bitaro bya kaminuza ndibuka ko hari itako hano mfite ryadozwe na bararengana wari muri umuntu wa Habyarimana bavaga indimwe bashaka kujya kumpamba nkanuye bya bindi nyina bavugaga umureberari n'uwo kwa bagite bintu nk'ibyo noneho witwa twagira Yeza Randoda ariko bararengana babwira ijambo aravuga atari ko inkotanyi mushaka niba ari nk'izi ngizi ubu uyu mwana w'imyaka ntarubona inamira n'amabere gukotana ntago bigomba kuba uri mukuru ahubwo nuko ari basaza ba mama bari Bugande ari imiryango ari ayo mafamiye ya Rosa ari yagicana nk'uko ari famiye twese twabaga tuzi kiriho burya y'ababyeyi bicara nawe utega amatwi inama z'umuryango ziraba abaperi twebwe nitwe twarukiritaga abana bajya mu muryango aho mu bitaro oya nirwe ni kuri bisi nari ndavuga mu bitaro ubwo twari tugeze ahantu baguteye ibyuma bakuye banteye ibyuma nyine babinterera kuri bisi nari naraye mvuye gukotana nk'abandi
nari mfite umudamu ukora kumanywa nge ngakora nimugoroba tukagira namakonje buriya twari dufite amakontara cyagihe rero we yaba yaragiye kubyara nkasigara mu kazi ngakora nge nawe noneho nange nazafata ya konje yange nanyuze Burundi handi bakudoda rero natwe tugeze eh bandoda ni ukuvuga ngo ubwo nakomerekeye kuri bisi bamaze kumenya makuru yuko nagiye mu nkotanyi niki ndakomereka abaganga barandoda ariko bararengana avuga ijambo rikomeye ati niba inkotanyi muri mu muhiga ari ababana ntabwo nzi icyo mushaka uyu mwana ubwo bashira mu kintu uze kiri abatwaragamo nabana nk'iba abanyururu bambara batwaraga umuntu mu kintu cy'icyatsi kibisi bakagutwara kuri buntuze ya burankari noneho umugabo wari untwaye aravuga ngo agiye kumpamba nkanuye harimo umudamu wacishaga mu cyuma witwaga harimo umugabo witwa Rugema kwabwo yo nayize kuri Sevotekara ni wacishaga abantu mu cyuma uwo mudamu yitwaga Yuriya igihe bankatanye gutyo umugabo amwe ngo bagiye kumpamba nkanuye wa Yuriya niwe wajyaga yegeranya amadosiye hari muri bira bitaro bya kaminuza ba bantu bajya guca mu cyuma kuko Rugema ni wacishaga mu cyuma nawe baramwishe na Yuriya baramwishe ahita mbona ambwira ati wa mugabo uyu mwana akutamujyanye muri sale dope umujyanye ngo reka mureke naringiye kumuhamba kanuye Imana irandinda ndindira mu bitaro bya kaminuza urabona ko 94 ubukwe bwabaye bwa Jose ku itariki 6 umunsi abya arimo hanapfa naravuye mu bitaro ku itariki 28 noneho umudamu kigozo w'umugore w'umuzungu n'uwitwa Rosa nari ntarafata imbaraga barambira bati kubera ko maze igihe mu bitaro ngwino utaha ubukwe uruhuke mbese urebe ibintu byo hanze naho ni yamana ngiye gukurokora ngiye kundokora ngiye mu bukwe ngiye mu bukwe ariko ubwo hagataho ndi mu bitaro bya kaminuza aho umudepite witwa Riete Sebera ari mu bantu bangezeho bwa mbere ngikomereka umugabo witwa Kameya Andereya wari umunyamakuru inkuru yange yarayanditse mfite n'akanyamakuru kayo arandika aravuga ngo uwa Mwezi Marie Claire azarenganurwa nandi agenda agaragaza ibintu nari tangiye guhura nabyo kubera urugamba twari twinjiyemo nk'abantu hari Parti Liberali hari PSD hari iki noneho uriya muzungu wacu kampyo yabaga afite ikarita ya CDR akagira ya MNLD akabana n'amashyaka yose n'umuntu ufite hoteli bivuga rero ngo icyo gihe byari bikomeye mvurirwaho muri ibyo bitaro ariko haza kuvamo umudogiteri w'umunyaruhengeri nawe ashaka kongerera nabi ndi mu bitaro bya kaminuza bararengana ruvuga ngo bantware mu bitaro byo kuri Europe ubwo naje kuva mu bitaro tariki 28 z'ukwa gatatu urumva ni nk'iminsi ngahe yaciyemo ubukwe bakuri 7 z'ukwa kane buri kuri 6 turume mu juru tariki 6 umusa bya Imana apfa ubwo baba damu nk'abantu bankurikiranaga kwa muganga icyo kinyamakuru cyaranyanditse muhaburira bivuga mbese nka wa mwana bakomerekeje n'ubukeneye kurenganurwa ariko baramfasha bajya no muri bisi kuko buriya nyine nakoraga muri bisi mbamo baragenda abanyanyagiza ibintu byanjye kuko nimwe nakomerekeye n'urubanza rwanjye n'ubu ndacyafite nimero yarwo rubari wabaga kubikirwa hari ingoma ariko kubera kuzahara kurwara piyo mugabo niwe wamburaniraga niwe warukurikiranye icyo gihe uyu nkubwira wari ministri yari n'umunyamategeko nongera kugira undi munyamategeko nawe baramwishe muri genocide wari umuperi nawe wakoranaga na bapiyo nafite abanyamategeko babirumva kujya kuburanya umuzungu w'umubirigi byari bikomeye noneho ubwo ba ababyeyi rero icyo bansabye kunyumvisha kugira ngo mve mu bwigunge ntaho ubukwe kujya mu bukwe hariya mu iwabo wa Jose w'amahirwe barasaba birangiye tugeze ibutare ubukwe bwagombaga gukomeza kuri ya muzungu yakoreraga hariya mu Kirundo yakoreraga Burundi Kayanza hariya mu Kayanza byari ngombwa rero yuko hasinyirwa abantu tugasinyirwa na prefe n'indangamuntu twagiye n'umwenduma ari nambaye ijipo n'ikoti n'indangamuntu witwazaga n'agashakoshe bakora umubare w'abantu b'abakobwa n'abamama n'abakwe bakuri 14 abakobwa n'abahungu twari 20 twaherekeje Jose muri ya groupe nanjye nigendamo n'abakwe 14 ariko bavuga ko muri cya gihe bamaze gukora umuhango abakwe bakuru barataha twebwe badusigira imodoka y'itagisi kugira ngo tuze gusubira mu Rwanda mu gitondo muri cya gihe rwose ibirori birimbanyije n'iki urumva turi Burundi hari mu Kayanza nk'abantu bari butahe bukeye byari Imana barapfuye
harimo komanda umuntu usirikare mukuru waruhari na waruri muri ubwo bukwe warushyigikiye nyine uri amuzungu ahita tubona abacumuye ibyuma nkuko mwacumura ibi byuma byanyu aravuga ati umukuru w'igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cy'Uburundi arapfuye ariko ubwo nari mfite ibikomere bimwe bikiva warufite ibisebe nari mfite ibisebe mu gatuza mu mugongo mbese ari bya bintu byo kuvuga ngo ababyeyi bakubahishije noneho nawe ugire murari ugende ubyine mbese wumve ko hari ikintu kiri buzemo mu mubiri nuko ubwo rero ba bantu bacu barimo abo bakigozi baba kwe 14 badusigiye taxi igihe bajya kwambuka bagera ku Kanyaru ibintu byari byatangiye kuba be mu Rwanda barambuka twebwe twasigaye tuko turi 20 rwa rubyiruko twasigaranye n'umugeni n'umuzungu ntiyarongoye iryo joro twarayaho mu gisharagata bahise baco muri byuma ubona ko abarundi barahindutse ubona bibaye ibintu bitari byiza abantu barababara bese twese tugwa mu kantu ubwo rero twarayaho nta gitaramo cyongeye kubaho kugira ngo mu gitondo tubyuke dusubire mu Rwanda bintu twavugaga ubwo bibaye kuri ya nta kintu kiri bube ntago umuntu yabyibazaga ko kuri ya bizagenda mu gitondo wa mukomanda niwe wavuze ati agata yapfuye rando yapfuye kugikongoro batwitse ibintu byakomeye uwo mukoroba twareye tugiye mu bukwe nibwo mama yari yaraje kundeba ibuta mama yaraje aje kundeba asanga twagiye kubera ko niwe wari umaze imisa ndwajije none haza kureba abantu mva mu bitaro kuri 28 ko bari banyimuriye kuri groupe aravuga ati ntabwo ari bubashe kwifasha reka njye kumureba ubwo byabaye bityo mama nibwo rakubwiraga yagarutse akagera hano akaza gahunga kuriye bya bikomere rero byo kuva icyo gihe n'ibindi noneho byaje kurushaho kuba bibi ubwo aho ngaho ibujumbura twaje kuva aho ngaho mu gitondo abazungu barimo bahunga nabo bakambyo bose ibisi yose yarahunze twese n'abandi tuzamuka tujya muri hotel Novotel Bujumbura bari abawuve bapanga gukomeza ngo bagende nabo bazungu bandi noneho babana twari tumwe babakobwa icyo gihe hari hari uburyo bwo gufasha abantu wajyaga mu Faransa yaragendaga wajyaga mu Birigi yaragendaga sabe yewe ntaho nagiye ahubwo nahise mvuga nyine muri ya hoteli kuko nari nzi aho naciye kuri Saint Albert no kuri Saint Dorametier twanyuraga mu rwego rwa cyamba hari masenge warutiye mu kagondo hafi yo kwa bikomagu bahitaga kwa Rutanga Edouard abantu bo kwisimba TV barabazi yari umuganga hariya mu ngagara masenge rero yari umugore wa Rutanga bari batuye mu kabondo hafi yo kwa bikomako nsaba kuri reception ko babanshakira kubera ko yanzira twanyuraga gena cage Burundi noneho barabashakira baza kuntura babana twajyanye Jose yabiguhamo ubuhamya benshi n'ubu barabyumva bagiye mu Bufaransa abandi bajya mu Bubiligi yewe ari Jose yari kuntwara ari Kigozi yari kuntwara hari uburyo mbwije ko bari famiye ariko yewe muri kwa gukotana kwanje muri wa mutima wanje wari ndimo nubwo numvaga mfite ibikomere numvaga ahubwo nshaka kuza ku rugamba numva ndashaka guhita nza mu Rwanda ubwo twahise baza barantwara banjyana aho ngaho bugacya tukajya ku Kanyaru kureba abantu bagiye bahunga nibwo naje kumenya yuko murumuna wanjye yarokotse musaza wanjye nawe bari bahungiye burundu umwana bamutemeye hakurya aho we yaragarutse ahubwo aba muri ritongo hano aha inzishenye umwana yaragarutse w'amahoro Chantal araza bahara urumva aho yari baramutemye aho ngakwije ijo se rya riratemye n'ubu yarabazwe Faisal ejo bundi nawe afite akeneye ubutabazi bwo kuvuka bamubaza umutwe bakora ku bwonko n'iki ariko afite abana babiri nuko noneho umwana we ngo yagarutse hano ubwo urumva agiye mpamya aho mu bantu bahunze nibo naje kumenya amakuru menya kubitwa bene imana mushiki wa Pio Mugabo yari yarambyaye muri batisimu twanarwara na Gafaisari hariya menya ko yarokotse ngo bari ahantu mu nkambi hano mu Kirundo menya ko na wa murumuna wanjye yarokotse menya ko na musaza wanjye yarokotse ariko yagiye mu gisirikare ubwo nahise negera abanyamuryango bara PF abingozi harimo umusaza uherutse kwitaba Imana witwa Rucweri Kambanda ndumva ari nka Sebuka wa meya wa karere ka Nyanza kuko Sebuka baramwishe yari umwarimu ariwe mugabo wa Marene wanjye bene Imana noneho yabaga muri Congo Brazzaville aza kuvayo nk'umunyamuryango uzanye n'umusanzu w'umuryango njya muri babanyamuryango
niba watwazanye ubwo kwabandi urumva bugesera ari kimara kubahoka hariya ntarama ibintu bigikomeye amarasa akiri kwa kundi giye kirere ntabwo mfite nshaka kuza kureba inkotanye umugabo yaranzanye tugeze hariya twinjira mu Rwanda ndamunanira yari afite mare nini mvuze induru numva noneho ndahamutse kubera ibyo nari natangiye kubona hakurya wabonaga imirambo numva ko hari mu mutwe ibyo nari ndimo ntekereza byo gutaha iwacu ari bibi ubwo yamfatanaga kambana n'uwo Imana imuha umugisha natanze ubuhamya ejo bundi mvuye mu bitaro Faisal yapfuye arankomeza arankomeza yari inkotanye cyane kandi yakoreye igihugu arankomeza rutwere kambana arambwira ati mwana wanjye singusubiza hakurya dore urugendo nta tugende humura ntacyo turinjira duhora n'inkotanye ziramumuriza tujya hari inyamata turakomeza kuruhoha niho twasanze bene Imana mushiki wa Pierre nawe Marene wanjye buracya njya kurara sina hari hari abana benshi kwa kundi twana twari twinshi mburaho ndyamaho ngaho njya kurara kubitwaga kayihura mushiki we witwa Olive atubari we turarana ni wari ushinzwe impunzi hari ya kuruhoha buracya mu gitondo bansigira igipapuro cyo kujya gushaka umuryango ndaza nshaka uwo mwana namukuye hano kuri aka gasantere ari bona hari iri yabati niho wa mahoro namusanze kandi nyamiyaga mu bita mwirebero niho namusanze umwana atemye ijosi ahambirije ibirere nabandi bana icyo gihe hari muri cyagiye cya zone turikwazi tare yari byari bigikomeye ubwo noneho turagenda turara hari nyamiyaga ku mashuri ko bwari bwije impunzi zari nyinshi abantu bamanukanaga n'amaguru Imana iza kudufasha kubera uwo mwana yarakomeretse ari mu musirikare witwaga Munezero aradufasha amuvanaho byabi kuri ya mbese inkotanyi zafashaga akajya rundamo ibinini muri wa mwobo ntibyemere aradufasha badushakira imodoka tugera ku ruhoha ndagenda mu kireza wa Marene wanjye bene Imana subira kurara hahandi ndonyana mitamenya ko wa mubyara banyenkweretse w'uyu munani wa musaza wa mama nawe yarokotse ari mu kigo cy'impfubyi gitaramo naho njye kumushaka ubwo urumva ya mission yanzanye ituma nduhuka natangiye guhiga umuryango wa mwana ariko ubwo byaciyemo hagati aho mbanza kuba inyamata n'abandi bakada bagenzi banjye ariko ngasaba uruhushya nange urumva nari mfite ibikomere ngeze inyamata rero ho nahahuriye n'ihungabana rikomeye kubwira umuntu wigaga muri kaminuza witwa Semvuba Alphonse ni mushiki ni musaza musaza uriya mugore wa Kanimba Kanimba dokiteri ari hari rero ngeze hahandi inyamata yaje bamukubise intera hamwe nari muze muri kaminuza Butare yambaye ubusa abyimbye mfite agapapuro nzakakwereka yanyandikiye ajya gupfa baravuga ngo aseza ngize umugore ngo ntabwo ari gupfuta ntabwo atarongoye harimo umusirikare witwa Viana ndiruka mu gikapu cyanjye nari ifite ndagenda nkuramo igitenge ndamukenyeza urumva yarabyimbaganye udashobora kureba ko Alphonse bigaga muri kaminuza ubwo ari masara avuga bangumba ingwe avuga bakayitare avuga abasirikare avuga ibintu nk'ibyo mbwira abasirikare bari bahari ndababwira nti uyu ni Alphonse ndamuzi arambwira ngo Claire ngo na Sara yangiriye neza ngo ni umu yangiriye neza ngo jya kunzanira amazi ngiye gupfa yapfiriye aho ngaho sabe niba uza agahinda katazamvamo agahinda ka Alphonse urumva noneho bibwira abasirikare baramufasha ndagenda mbwira umugabo wari umutwa Somayire kada wavuye i Burundi wabaye n'umudepite ndamubwira ntabwo rero icyo gihe natekerezaga yuko ari musaza wa Mukakanimba ntabwo genda nimuze butari kuri kaminuza ari n'umupeyeri ibyo wabimenye nyuma abimenye nyuma noneho wa mugabo mbwiye niwe wabwiye ba Kanimba sinzi aho yabashakiye noneho baraza baza gutwara Alphonse baramujyanye ubwo bivuga ngo Alphonse barapfuye Alphonse ubwo baje kumukura aho ngaho ba Kanimba afite na murumuna we afite ya hoteli y'Inyamata Eugene wabaye procureri wabaye we icyo gihe yarari mu gisirikare baramujyana amakuru ubwo kugira ngo nongere kumenya ibya Alphonse urupfu rwe
nuko naje kurwarera kwa Kanimba imyaka itatu mbitse ka kantu fonse yampaye kanditse mu gifaransa nzagashaka nka kwereka narakabitse nkabikanye na twadupapuro na twanyinjije mvi Burundi njya gushaka bari yabana utwo tuntu tubara amateka akomeye gushaka umuryango ubwo ni ukuvuga ngo ntangiye kubona imirambi narama ntangiye kubona mbese ni ukuvuga ngo kiriya gihe abantu bose baravuraga umuntu wese yabaga umuvuzi wundi ubwo rero ni ukuvuga ngo naje kuva iburu hariya inyamata bashyizeho guverinoma piyo yabaye minisitiri imibereho myiza piyo tuye hano haruguru se yitwaga Nyamirama barabishe na mugabo y'indekwe bavukaga ari abana bane ari bene Imana uwo Marine wanjye ari na Tereza yari yapfuye mbere azize kanseri hanyuma mugabo y'indekwe na piyo nabo bashaje mu minsi ishize piyo bamushyizeho yabaye minisitiri yaje kureba mushiki we kuruhuha anca wo hahandi Nyamata aho narindi mpita nsaba rwose ngo nibamfashe njyane nawe kuko urumva byari mu kazi utabona uko twese twarimo gufashanya ubwo rero bampaye uruhushya rwego rwatureberaga hariya Nyamata njyana nawe mpageze tujya kwa bene Imana hara kuruhuha nibwo bwakeye menya ya makuru yandi ya wa mwana Francine igitarama nawe kumushaka nza kumenya musaza wanjye ko nawe abo mu gisirikare hariya mu birunga ngenda mubura ndarabigogwe ndara ku musirikare mwene wacu nawe yarapfuye bitwa Rugambwa muri ya ndege yapfaga igihe umukuru w'igihugu yendaga kurahira abasirikare benshi bigeze gupfa nawe yaguye muri abo bambwira yuko atari ariko barancumbikira nk'uko zinka inkotanyi ari inkotanyi zokabaho zokabyara nza kumenya yuko ari ku Kibuye muri komine Mabanza kwa Fandi Murisa ubwo urumva uko nagendaga aho bandangiye njye gushaka abavandimwe naragiye ho ndamubona menya ko ariho numvaga nshaka kugira ngo mbese nezerwe ko mubonye ubwo nawe kubera nihungabana n'iki mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe nibwo yaje kuvamo kugira ngo turebe wenda ko yajya kwiga uretse katabashije kubikora yanyuze muri ubwo buzima bw'ihungabana ari nabwo nyine yaje gurisha basambu n'ibindi nk'ibyo bivuga ngo rero cyagihe maze gutora abana naje kubona n'abandi bana inyanza bo kwa mama wacu twaragiye tuba nk'abandi 10 ntoragura bamwe mbasiga hari mama wacu hari marume nabo biciwe hano witwa Mugenzi wize butari kuri kaminuza Mugenzi Tofili yari director w'iki kigo cy'amashuri hano cya Pema hano Nyamiyaga bamwiciye hano Nyamiyaga mu gasantere yari musaza wa mama yari marume hari rero mama wacu wari wasigaye nawe muri za ntambara zo kurokoka niwe babana natoraguraga niwe nabashyiraga ubwo baje hano bajya mu itongo riraho haruguru irindi ryo kwa sogokuru baba ariho baba ubwo nza gutora n'ababandi ndakomeza ndatoragura twaragiye tubana turi nk'abana 10 nk'abana 20 mu muryango mugari wose muryango mugari ducumbika dufashwa n'igihugu kugeza ubwo Farije igiye ho gutangira kuva 98 twatangiranye na Farije nayibuka baradufasha turi za mpfubyi z'ibana cyo gihe ujya kuba hehe Farije ije ngo twabaga i Kigali none urumva twa nta mafamiye twari turimo ahubwo twagiye gucumbika dushaka inzu tukajya tubamo hari n'ahantu harandi bukwereke twageze ahantu tuba burya kuva kurebera komeye twabaye muri shitingi Kimironko shitingi dushyiramo ibirayi kwa kundi Farije yaduhaga amafaranga 50 bati muri tubafashe kwifasha na amafaranga yacaga muri ibuka ariko bakaduha make kugira ngo tuzamenye kuyabyaza umusaruro ariko urabona yanyigisho bampaye ahingejeje noneho badufasha muri urwo rwego rwatubafashe kwifasha abana ndiruka mbashakira amashuri kubavuza nanjye ariko nivuza nagiye mu bitaro uyu munsi byabikomere byabikomere cyane ahubwo noneho byarimo byiafekta ariko ndwana rwa rugamba abana bariga amashuri urumva nta kwitekerezaho kundi ngo ndajya gushaka umugabo kuko nanjye sinariho nari mfite ibikomere kandi none kuvurwa neza ntaravuwe neza ariko hagati aho ndaha i Kigali maze gutangira gusubira muri bwa buzima igihugu cyaramfuje Bugande naje kuremba bajya kukuvuza nduka amaraso ndafyimba umutwe bajya kumvuza nabaye imyaka ine murako ntwarwa n'umudogiteri witwa Murego wa Kanombe kuntwara n'indege ye n'amafaranga ye yishyuye
nuriya kanimba kwa kanimba niho nabanjije kurwarira nifitiye na kaga papuro buri imana izakiza umuntu kaga papuro karufunze yanyandikiye n'ubu ndacyakabitse rero ari umugore wa kanimba kwa kanimba naho abaye imyaka 3 nkorerwa ubuvugizi bigeze kumbaza nigeze kuvukorerwa ubuvugizi na contact FM cyo giye bashaka kujya kwivuza hanze byimbo mutwe ahantu hose mfite akenge hanyuramo amaraso naryahungabana na bya bikomere urumva napfunaga inyama byanyuraga mu matwi ntago wamenyaga uburyo wabona kubivuga bakwa kanimba nza kugibugane ntwarwa na murego mara y'imyaka 4 urumva sinari nzi ikigande sinari nzi n'icyongereza dogite murego ashakira undi mudogiteri we umunyarwanda nzajya mbwira uko mbabara akabasha kumbwirira bamurako mba muri ibyo bitaro mvamo ncumbikari ya muri universite ya Makerere hari mafamiye urumva n'abanyamuryango baramfasha barapyefu n'imiryango yindi yabavandimwe bacu bari barahungiye ubugane ndabamenya ndongera ngaruka mu Rwanda ubwo nagarutse wa mwana murumuna wanje Chantal n'Uwimana Francine bari bagejeje cyagiye bagomba kurangiza primaire bagiye kujya secondaire nta muntu uri wa wundi mama wacu ntabyo yarabashije bituma nanone nsaba murego yuko bamfasha nkagaruka bwa butware singumye yo kucyo giye bashango banyohereze muri Amerika nibuka babana sinikunda ngo nye muri Amerika nkuko kiriya giye ntajyanye na bariye nanone kandi hari indege zitwarira abantu buntu bajya mu Bufaransa bajya mu Bubiligi none n'abari abagore b'abazungu twari kumwe kandi ara mafamiye ngaruka mu Rwanda n'ukuvuga ngo narabisabye murega arabyumva abona ko binte yihungabana abana naraje mbashakira ishuri ara kwa Karisa kuri Aprede bahiga Troncome bagenda nabo binanira na gutyo turongera dusubira muri bwa buzima ngongera subira mu bitaro kwa Kanimba kwa Kanimba nza kuhava none njya mu bitaro se hashika ubwo mfite raporo medikali hano ariyo kwa Kanimba ari ibitaro bya Kanombe za raporo medikali zivuga ko badashoboye kumvura badashoboye kumvura se hashikabona habaye imyaka 3 ara muri pavio narabyimbye umutwe ntabona waza kunsura gutya kajyanya muri toilette nyene nkora gutya umutwe wanje warabyimbye ndaza kukwereka ifoto hano mfite igitabo cyacu ikura kure sabe nabanteza amatwi imana ikura kure yahara yanyongereye iminsi yo kubaho nubu nubwo ndwaye numva mfite icyizere ko nzakira kubera ko aho ngeze ni heza kandi ndashima Imana mu bitaro sehashika hariya mpabo umwaka ntakanuye hano hari igitabo ndakikwerekana iyo foto ntago wareba mu mutwe ari ukubera iki cyacyo mu bantu hagati amabere n'ikinyuma byaragiye byafite ibihaha byombi ibintu byamvagamo by'amaraso ari uguca hepfo ari uguca haruguru ari mu matwi najyaga kwizirika bari abaye eminante bakoraga kuri contact ntizirika ikintu cy'igishumi hano mu nda kugira ngo mbese ndayo hepfo ifatane nk'umuntu ugiye kubyara ngavana mu inyama bakajya kuzipima nibwo ubwo navuye se hashika bakora raporo medikali nendaga kujya kwivuza mu Bubiligi mbura visa inshuro eshatu nibwo banyohereje Faisal 2007 nibwo ninje ibitaro byitiriwe umwami Faisal 2007 2008 2009 mu bitaro umwe niko ufite raporo medikali hano zigaragaza ko u Rwanda rudashoboye kumvura zigaragaza ko sezine pafeza mu Rwanda ntabwo ubushobozi bw'u Rwanda urumva byari bitaraba ngo babashe kuba babaga ibihaha kucyo giye bavuga ko bagomba kunkuramo ibihaha bagashyiramo ibindi maze kubura visa ubwo urumva bodi yarateranaga amafaranga basabaga minisante kandi farije ntago yarashoboraga kundihira mu Bubiligi ariko mu Rwanda ni farije yakuvuzaga mu Rwanda yaramvujije miliyoni kuva ubwo ntashyizemo se hashika kuko mfite ama report nzakwereka hano yakoreze igitabo ndakiruriye bitaro byose nabayemo kugera kuri uyu munsi n'ubu ngo kwa kabiri bitarenze kwa kabiri ngomba kujya guca mu ntoze muri sikaneri bakongera bakandebera nabyo biranagoye kuko ntabwo ubu ngo ubukibona uburyo ujya kwivuza muri Faisal kandi abaganga bankurikirana ari abaho kwingiye ahandi jya Kanombe nkajya se hashika akabubwo bampa umuti udahura na bya bihaha byanjye ako wa mugabo nkurikiranye kuva 2007 ankura no ku miti akagira n'igihe yinsubirizaho ubwo rero nabaye Faisal kuva muri 2007 ari nabwo natangiye gusaba umudugudu
babana twaje kubana birarangira barangiza secondaire bamwe bajya kwiga kandi abandi basubira no mu matongo ataraya yacu kurumva twara abana batandukanye noneho numuna wanje ubwo urumva nawe yarafite ubuzima imiryango yare nimidufasha impande zose nshimira abanyarwanda badufashije muri gusanye nshimira abanyarwanda bafashije abo bana kwiga nshimira igihugu cyadutabaye namashimwe cyane ko rero nabaye muri Faisal bi ndaremba ngira ikibazo cyo kubura umwuka ngo kaba muke nkamanuka nkagera kuri gatatu yayipo bajya bavuga uri kuvuga ngo yigera kuri gatatu uri wenda kugenda ndabaga kuri ogusijene 2007 2009 kuzamura kugera muri 2014 naryari ariko cyane fagitire iri mu bitaro byitiriwe umwami Faisal wagera wa mwezi Marie Claire abaganga baranzi abamfashirize muri Faisal barabizi ibuka kugabe twasimbura Dario kabyara simbura Dario mbere papa n'igihe nari ndwariye kwa Kanimba sabe nageza ahantu ngabarirwa na Caritas ha handa abana bari nabo mu buzima bwabo butaboroheye ntacyo bari bugufashe ntacyo bafite yego ugera ha handa uremba n'abantu bari bakuzi ntibamenye nahuri hari Caritas ureba ndi mu bitaro kwa Kanemba uri ya padiri Inshimatata yabaga hari muri Saint Paul sabe ikintu naryaga naryaga gakwavu niko natekerwaga n'umuntu watekeraga niko nakundaga agakwavu nakapotage ahubwo nibagemba nakubwiye ko kantu mukakanzanira akuzana gakwa oya nagara gakwa n'udusupu tw'uducekeni eh dukoze mu nkoko nari kutugeza hano twari kagura igiwoya nagasashi nagasashi uraduteka nabo na buriya nari ndi monsenga nari ndi mu masengesho nka yo gusenga imana ngo mboni kuzanye utwo dusupu n'uducekeni kaba gakoze mu nkoko no muri champagne tuba mu marimentation natunywaga mbese uragafata bagapima iritiro y'amazi agatogota bagashyiramo noneho ukakawo kagaruraga ubuzima noneho umukozi watekeraga Inshimatata ubwo yabaga atagiye kunshakira kaga ko yavundwariye kwa Kanimba yajya kunshakira twadusupu baguraga udukarito udusupu turamfasha udusupu numva nzadushimira kuko nta bijumba bavuga ngo barangaburira umuceri nkavuga nti rwose tante ngiye umuceri ndabona uri buze kunya mu bihaha kubera ihungabana ihungabana sabe nabaye mu bitaro by'ihungabana ku profeseri wabo zibigishaga ibutare Simone Gasibirege wari afite hano santere hano iruhande rwa SOS naho amaze umwaka mu bitaro by'ihungabana yarambwiye ngo mbere yuko abandi bankunda wenye mbanza nikunde muri na nyingira gutya nkavuga nti I love you Claire utwo turakunda kudukora nange yagiye utunyoherereza I love you Claire ni twinshi twamfasha none hagaba kane kubwira mu bitaro byihungabana hariya urumva navuye na Nasone ariko Gasibirege yaripfiriye nawe yaramfashije ni wampaye Gasibirege Gasibirege nawe yarafite abazungu bababirigi cyagiye naburaga viza yo kujya mu bubirigi bababirigi bari kunyakira bari bampaye na prison charge baje kumvurira baravuga ngo ndi umurame ibi biha byanjye bizakira n'ubuzima bwanjye buzagenda neza ngo n'igihe kizagera byari di barampanurira ubu bakubwiye ko igihe kizagera muri myaka wenda ibijana nk'iyasara ubuzaza ni bihe bwose umwe Imana yamaze kumvura abazungu bafite ukuntu bakubwira ngo nta miti bakoreshaga ni ukuryama ugaramye ugahumeka ku buryo umwuka wawe ugera mu mano ukagera no mu mutwe ugasubiza umwuka hasi ukajya uzamura no hejuru noneho nibwo gushyitsa munda gushyitsa munda ku buryo hano hepfo gushyitsa munda biravura gutyo kongera kawumira kongera kawumira eh gushyitsa munda biravura ni systeme nabyumvanye na Sony kuri radio hano n'abisobanura cyane munange navura abantu munabaye nka muganga noneho niho hantu mubwiye muri bira bitaro byihungabana nabigiyemo ndi kwa Kanimba ndi hagataho ari bwo baje kunkorera ibizamini Simone Asibirege yankorera raporo mu gifaransa yikora mu cyongereza ndazifite hano n'indi kinyarwanda aravuga ati kubera Claire afite ibikomere no kuba hari igihe bigeze no kudufunga hariya tuba kwa mukecuru 90
kurara kuri sima bintu by'amateka iyo raporo nzayikwire kuyirebe aravuga ati akeneye ubuvuzi busumbye ubwacu kuko nkeka ko inyama ze zo munda n'imyanya ye y'umubiri myinshi ishobora kuba yarangiritse nibwo rero habayeho yuko igikanombe uriya muganga wari wantwaye ubugande Dr. Murego aharyamye aruhukire mu mahoro sabe wa muntu wagutwaraga mu ndege ndwaye akaba ari wumenya bya bindi ntabasha kurya no kunjyana umuntu w'umugabo akanjyana aho banjyamishaho bagira gute akazanagaruka kuntwara n'indege ayo ni amashimwe ku muntu wacitse kandi Imana ibe yaguhaye ko abantu bagukunda nawe aruhukire mu mahoro kuko yakoreye igihugu buri yitwa umuntu Imana y'inkotanye anyohereza Faisari ama transferi anyohereza Dr. Jules Kabahese kuva 2007 ubwo ni ukuvuga kugira ngo uje Faisari wagomba kuba ufite transferi ya Kanombe tugutamuregara yima amaze kuyima ndagenda njya muri Faisari nakirwa na Jules bancisha muri scanneri bancisha ibyaye maraye byaje nyuma basanga ibihaha byanjye byombe byaratose unanabirebye ubishyira hariya nko kureba televiziyo byaragiye bishiraho igihaha kirarangira nkuko cyongera kikanamera n'uyu mwuka n'imbaraga z'Imana mbaye mu bitaro muri Faisari baravuye bakoze ibishoboka nabo Faisari hari body yaho yemeza ko nzajya mu Bubiligi diaspora nyarwanda niyo hanze mfite ibaruwa yo ruhagarariye diaspora hano bavugana nabo hanze ko bazamfasha ariko sabe burya Imana n'ukuri ntabwo nabuze visa kubera ko ntambaraga zabigiyemo urumva wahawe transfer na Faisari yo kujya hanze kwivuza noneho nabo hanze aba diaspora bemeye kugufasha ntabwo byakunze biranga bigeraho mbivaho bigeraho batekereza ngo njye muri Amerika bigeraho batekereza muri Canada kuko umuntu agiye afite y'abantu ariko yamana mama mu bitaro Faisari muri kwa kundi nari muri Faisari muri 2007-2009 nibwo natangiye kwandika nsaba umudugudu barawugo ndandika ngo ni igipapuro wabo ugifite cyuko utishoboye hano dosiye ndayifite warokotse byose uko bikurikirana nandikira umurenge wa Nyamirambo kuko icyo gihari baruwa Farije yanditse ivuga yuko nta muntu uzongera gufashirizwa kuri Farije nta n'umuntu uzongera gufashirizwa mu rwego rwa yibuka hejuru ibintu byose bibaye decentralize tugiye kujya dufatirirwa mu midugudu yaho dutuye nk'ubu kumfasha ntuye iwacu ni byiza noneho niyo ari amateka nk'aya wa muntu hari harajemo ubujura mu bya Farije ubwo rero yabarwa niyo nifashishije kubera ko icyo gihe Farije no yaje kuntanga amafaranga ataraye ibitaro miliyoni 1,680,000 yagombaga kunyishyurira visa kunyishyurira indege kuko bari kumfasha bo bari aba diaspora ntibyakunda umudugudu wawuguhaye niho twe tugeze ubwo ya amafaranga nkubwira kugira ngo ngere ku mudugudu muri cyagera ndwane mu bitaro kwa Kanima byabaga rukwirihira ya amafaranga Farije yari yampaye bya visa byanze nayo yarishye ibitaro ya mafaranga ararangira arayo Farije yamaye arayo contact yarantabarije miliyoni 3,190,000 nabyo birangirira kwa muganga ko hari muri privé batashobora kuko nabaga ndemye ari ninjoro polisi kanjyana aho bitaro biri nkajyaho umudugudu bawuguhaye kere umudugudu niho twari tugeze umudugudu rero ubwo naranditse biza kugera ku rwego rw'akarere rw'umurenge za nzego zose ziterana naje guhabwa umudugudu mu kwezi kwa kane ku itariki ya mbere so kwezi kwa kane noneho mba nkomeza kuba muri bya bitaro ariko akarere mbere yo kumpa umudugudu nongere nshime by'umwihariko abakozi b'umujyi wa Kigali barimo Madame Jeanne Gakuba bari visi meya kubera nari ndembye Faisari yaransezereraga nkabura hoja bansezerera nkaryama harya hari ahantu twabaga mu bitaro hariya muri medico ni sari kuko niye nabaye mu mashambure ariko kwa kuburi wenyine nkuko ubona ndara muri inzu yenyine bigeza habaga bagusezerera ukaguma aho ngaho muri sare nkaguma muri ya sare na ya sare bankuye muri shambure kuko nari ndembye kubera umwuka buri ya sare nayo nubwo bashyiraho twatundi ariko iyo urembye hari igihe bidasaba guhura n'abandi bantu ariko ko ntagira gumurwaza
byaragoranye bisanga ibyiza ruko banshira muri sare nibura najya ndema nkagira nuwo mpamagara urwajije abandi umva ni ahantu urwara abantu bakuvaho ibintu byose bikakuvaho ugasigara uri uw'Imana gusa ubwo rero no kuvuga icyo gihe nasabye umudugudu kugira ngo muhabwe ni muri icyo gihe Faisari nayo baravuga abaganga bati ntago umuntu azaba umwaka umwe imyaka ibiri imyaka itatu uyu muntu ntago yazagira ubuzima igikuru nuko asohoka akajya hanze akajya vurwa ari hanze mburahonja mbuzahonja mba ku muryango bakajya bahanzanira ibiryo cha ku mudugudu modoka inkura hariya inyana ku mujyi wa Kigali kubira bya VSMA kubera nene mfite za document nasabiyeho avuga ni jewe ni mu mudugudu baravuga bati ko krera rembye ari no kuri ogusijeni nituma mu mudugudu nanone aragenda yibanireka tumugurira inzu ajyamo bamitishamo bamitishijemo saba umudugudu mudugudu rero ubwo baje kunyana hariya kuri hano kuri sempo nayo yanagariwa no kubangirikane kwa barutayisire na korino burya hari amacumbi bajya kuncumbikirayo batunganya yanzu ya Nyenyamirambo bukeye ni murwa n'akarere ni murwa n'umurenge baba ari bo bajya kuma wa ujya mu mudugudu ariko ngeze hariya naho shimwe umwimana nahageze nsanga umwana ukomoka hani Nyakibungo nabazumva iki kiganiro Clarisse ambera umuvandimwe ntiyarazi ngomba he ntiyarazi ngo ni ibiki umwana aramfasha ni warushinzwe amacumbi hariya mbese anyitaho nk'umuntu noneho wiwabo kugeza nimuka mpavuwe nimuwe na karere bajya kumpa wa mudugudu rero nawe ugeramo nijoro nkaremba wa mwuka ukabura mwuka wabura ngahamagara polisi ngahamagara inzego duturanye z'umutekano zikaza zikangezayo bivuga ngo mbaho muri ibyo bitaro gutyo Faisari urumva ntahane najyaga ntahane Faisari mu mudugudu Faisari mu mudugudu yes mbere twari dufite umuhanda wacaga ha ku rusengero rw'abadivi ukazamuka ukagera kwa Pio Pio yari uwe yari muntu ke Pio yari ministri aba n'umucamanza aha ni iwabo n'uwitwa Mugabo Indekwe na wari umudepite nabo bamaze iminsi bitabye Imana yego rero umuhanda twari tusanga mbere y'intambara mbere ya genocide aha ngiye kubereka tugiye guheraho nihe inzu ya mama yari iri ni nanjye wari waramubwiye kuvuga ngo hano turi ku itongo donko rya bakire itongo ryo kwa Gasana nuwa Ntejya Dera mama yitwa Gwa Ntejya Dera nabonye ifoto ye iri ahantu hose mu nzu cyane mu nzu Nyagasani yakubakiye mu nzu Nyagasani yanyubakiye ubu hano twinjiye donko ni nkaho aha rero twinjiye butwinjiye iwacu yari inzu ya muzehe na yari inzu ya mama wa Ntejya Dera garuka inyuma shema kugira ngo aha ngaha ni muri saro aho ni muri saro ni muri saro aha ni mu cyumba mama wa Ntejya Dera yararagamo aha hano ni ku itongo rya mukecuru urumva bimeze gute se mama wanjye nkaba ari nanjye mwana wari imfura ye mu bandi bana tuvukana aha ngacyari cyumba cy'abahungu haruguru hari cyumba cy'abakobwa mu mateka rero nasanze hano dore nahasanze iyi myenda iyi myenda mwayisanze mu itongo nayisanze hano mu itongo ni ukuvuga ngo mama bamwiciye hano cyangwa bamwiciye bamwiciye hari karama mu guhunga ariko ashyinguye mu rwibutso rw'inyamiyaga hariya niko umuntu abitekereza kuko ntawamubonye ngeze aha rero kubera iyi nzu nigiye bari warayimwubakiye nk'umwana w'imfura ye noneho mbona uru n'urwibutso rw'aya mategura n'iyi myenda aya mategura ni ukuvuga ngo mwahisemo ya konseriva mufata umwanzuro wo kuyafata neza nabisanze kuko aha ubona hari inzu bari barahahingiyeho ibitaka hahingwa n'abaturage imyaka 29 nibwo nje kuhasubiza agaciro urahasibura inziragaragara urabona umuntu wari ufite sima mbere ya genocide hano twahubakaga inyamiyaga hari agasantere gakomeye karimo abantu bishwe ku buryo hano hari ahantu heza cyane rero mwishime mfite ryo kuba narabonye byibura kuba barashenye n'iyi simika bikigaragara ndabona warateye n'uturabye ahubwo ni n'utwimejejemo n'utundi nagiye ariko tugutwajyana twa ni wowe duteye mu natuvanye Kigali watuvanye Kigali nuko izuba ryatwishe nuko izuba ryatwishe ariko mwishimwe nk'umwana gyewe nize inyagasozi hano niga ku mugari ariko baza kunyimurira hano hakurya ibugina
mamwezi krere niho niza hari umwarimu wanje ukiriho witwa Kananga w'umunyamategeko Kananga protege ibugina naha hakurya aha ni ibugina twakoreraga ikizamini sa ruhembe kuko nize reforme y'uwa karindwe n'uwa munane njya kwiga ibutari hara kuri sefoteke na no kuhunga mpungira Burundi ariko nkuko ari giye wari umwana w'imfura ya mama ni giye wari warubatsinze umama eh ingi bari yarayubatse ni giye bari warayubatse yari rudutegura ari kwishyiramo na sima inshiraho sima hano hari n'indi yamabati bashenye nk'umuntu wakoraga kuri ibisi ra hotel ibisi eh wakoraga muri ibisi cyane naye mugaga 60 yari menshi cyane naza nubakira mama shema tujye nkara kuri kirya giti kugira ngo guma hano kere kugira ngo abantu babone neza iritongo ni tongo ariko Claire nkuko yabivuze yafashe umwanzuro wo kuvugurura wo kurikora neza kugira ngo ahagaciro umuryango we ahagaciro abe batwawe na genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda 94 nkuko bivuze hana hagaze niho hari inzu ya mama na papa ariko genocide niyo yabigenje gutya barahasenya barasahura barabajyana ibintu nabari bahari barahabicira barukotse ari mbarwa by'umwihariko ariko twereka ukuntu yaje kuhasana no kwasubiza agaciro iyi nzu mubona ni inzu Claire yubatse ku itongo rya mama na papa kugira ngo nibura ndabona uzamuye w'icyubahiro Imana ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu bikomeye cyane hari benshi batazi itongo ry'ababyeyi babo kubera ibibazo bya genocide swati batatanye mu n'imiryango baratatanye babura imiryango babura aho bakomoka ariko Claire warahazi kandi nyagasana yamuhaye ubushobozi bwo kongera kuhakora neza no kuhahesha icyubahiro buriya muraza kumenya neza mu buryo burambuye ikigamijwe buriya biba byiza guha agaciro aho wavukiye Claire kuburi mu itongo rya muzehe wawe urumva umerewe ute kandi noneho hakaba ari ahantu hasa neza ndanezerewe cyane nanjye mbanze mbashimire ko ibi ni byiza igihugu cyaduhaye kuba ndaha hantu wakwita ngo ni mu cyaro ariko giye ku ruhande rwanjye oya ni mu cyaro byo ni mu cyaro ariko ni heza mbona haruta ni Kigali kubera ko nta hantu hamateka ku buzima bwanjye na hantu narerewe na hantu natobe yakondo na hantu abona hasize twabyirukanye batagihari batakiriho rero mfite ishimwe ryo kuba mu gihe maze ndwaye mba mu bitaro byitira umwami Faisal turaza kubiganira ubuzima bwanjye bwose ndi umurwayi ariko Imana n'igihugu cyaduhaye ubuyobozi bwiza bakamvuza bakamfasha nanjye numvaga umuhigo wo kwitura no gushimira ari uko ngaruka hano hantu nkahasubiza icyubahiro ndanezerewe kuko numva ababyeyi banjye ndi kumwe nabo uti abo twabyirukanye hano abenshi barabishe nkuko twabibabwiye hano ni mu mayaga niho turi ahantu itwa Nyamiyaga by'umwihariko mu mudugudu mudugudu wa Nzovi kagari ka Nyamiyaga umurenge wa Muyira akarere ka Nyanza intara ya Majyepfo yego mu ntara ya Majyepfo imuyira niho turi iwabo wa Claire hari abo mwabyirukanye hano kuri imisozi ya hano nkuko bavuze hariya kwa ba PO wari ministre abagabo b'indekwe bavukana wari umudepute ariko bafite abana nabo na kudamu babo baje kuhasubiza icyubahiro turimo turatera intambwe yego ni na byiza cyane mu myaka 2029 byumvikane kwa Claire ntabwo byari bimworoheye kugira ngo bitware igihe kingana gutyo abashe kuza kongera kuba yagira itafara shyira aho ababyeyi be bari batuye mbere ya genocide mbere yuko bicwa ni kintu kiza cyane abo mwabyirukanye hano harabagiye hanze y'u Rwanda harabari Kigali harabaye arabo bahiciye hano ni nkabande uzi cyangwa se bari hirya no hino utekereza yuko nabo bashobora kuba bakomoka hangaha mu bari mu badukurikiye none barahari benshi hari bari mu bihugu bitandukanye hari abatuye mu mujyi wa Kigali no mu zindi ntara zitandukanye ari nacyo nananasabaga rwose ko iyi ntambwe nateye mu mutima wo kwizera no kwihangana Imana ikanshoboza nifuza ko n'abandi bacitse ku icumu n'abandi banyarwanda muri rusange bagiye bahunga bitewe n'impamvu zabaye muri iki gihugu ko buri wese yagaruka ku gicaniro ku gicumbi ahangaha tuba mu mujyi abantu bakaba hirya bakabiburayi ariko iyo ugarutse hano nk'ubu
ndyama numva nezerewe mba numva ndi kumwe nabo mba numva mbese ya mirimo bankoreshaga mu gitondo nora ndabyuka ngakubura hano ndibana n'umukozi tubana n'abakozi baza bagakora bakagenda ntawe ngira gahinda kuko abanje bagiye ariko nkumva nanone ngize ishimwe ryuko kumvura komeye ndakomeye kandi muranankomeje n'abanyarwanda batwumva nabo nibakomere eh ahubwo duharanire kubaho ariko kuko nkuko turiho kandi tunavuga ngo igihugu aho cyadukuye naho kitugejeje naho tugiye kugera nitwe maboko yacu nitwe maboko y'igihugu nitwe maboko y'igihugu harya ubwo genocide ba papa na mama barahanga hano habaga mama eh musaza ntabwo yarahari ni ukuvuga ngo ahangaha ni umunani wa mama twagabanye n'abana tuvukana nabo babiri hasigaye nawo umwe aratemye ijosi mukobwa nawe yagize ijosi rye riratemye yitwa Mahoro Chantari hari na musaza wacu witwa Sesonga Velusti cyenda kane yagiye mu gisirikare aza kugaruka ubafite umuryango ariko urabona iriya nzu ye mwabonye nta buryo nawe nta bubasha nta bushobozi eh nta bushobozi ariko muri cyakizere cyo kubakomeza nkanje waje ngakora ibi nta n'umwana mfite aha mfite n'ubuzima bungoye bukomeye washobora kwigumira Kigali nashobora kwihamira Kigali sinjya no muri banke ngo nyene mpoteke wa mudugudu nahawe nabyo ndaza kubibaganirira uburyo nabashije kugera kuri ibi ko nari narahawe umudugudu nk'umuntu uri mu cyiciro cya mbere cy'abatishoboye nk'umuntu uvuzwa na leta nk'umuntu uhabwa inkunga na leta y'abacitse ku icumu kubera n'ubumugage mfite bukomeye bangeneraga inkunga y'150,000 ariko mu nkunga bamaga kuko nayihabwaga ndi mu bitaro Faisal ngaburira Faisal mvuza ya mafaranga na savingaga bampa y'inkunga kayakoresha hano ntanga yanzu yanjye mva mu cyiciro cya mbere ibyo ni ugutera intambwe ku bacitse ku icumu kwiyubaka nari mu cyiciro cya mbere cy'abatishoboye icyiciro cya mbere ndazamuka ngera mu cyiciro cya gatatu kugira ngo mbashe kujya muri banke kuko ntago wajya muri banke uri mu cyiciro cya mbere ntago ntago bikunda nzamukiraho muri bwa burwayi muri kwa kwivuza muri kwa gufashwa n'abanyarwanda muri rusange kuko ndanashima ubuyobozi bwaramfashije bw'igihugu ariko n'abandi banyarwanda batandukanye nakorewe ubuvugizi bushimishije bivamo rero iki gisubizo cyo kuba mbashije gukora ibi bikorwa hano wowe ni byiza cyane rwose kare wagerageje amaso bibereye buri munyarwanda wese kumva ko iwanya ari heza waragerageje no kuvuga ngo mama yahungiye muri iriya misozi oya yahungiye hano mu musozi wa Karama ahantu mwajyaga mwumva Karama dere n'uya musozi uri hakurya kuri uriya musozi uriho ibiti hakurya dere hakurya haduturanye na president wa Rayon Sports rekada kwa Fideli ubwo rero hari hari urwibutso batoraguriyemo ahantu mwumvaga abasozi wa Karama batera amabuye bamama uko nabyumvaga uwo mwana wanjye banamutemye ari kumwe nawe ni nawe wabashije kumpa amakuru aho hantu baje kuhegeranya bahashyira urwibutso ariko ubu barabimuye babazana mu rwibutso rw'inyambi ya hano ni naho heza hano ni byiza munana rufirime munana ruye dufite n'urwibutso rwiza cyane yego ni byiza guha gaciro abavandimwe abacu bishwe na genocide yakorewe abatutsi reka tuganire mu buryo burambuye twumve amateka ya Claire n'umuryango we n'uburyo yaje gusubiza gaciro itongo rya se none se Claire ko mukanya dutambagiye hano ritongo kandi tukaba dukeneye kumenya ukuntu wabashije kubona ubushobozi bwo kuza hano ura nicyo gikomeye kubona ubushobozi bwo kuza ku kuvugura cyangwa guha agaciro ku itongo ry'umubyeyi wawe wabonye gute ubushobozi aho rero ni amashimwe yo kwizera no gusenga muri cya cyizere buriya mu bintu bya mbere sabe ugomba kwigirira icyizere kandi mbere yuko abandi bagukunda nawe urabanza ukikunda ariwe nakubwiye ngo hahani nabaye mu bitaro by'ihungabana hampaye amasomo nongera no kuri yandi y'ubukada nongera no kuyo gucika ku icumu numva ngomba guharanira kuba intwari nkazubaka aya mateka kubigeraho rero nabigezeho ya nkunga mba mu bitaro Faisal nari mfite inkunga banyeneye kuva muri 2007 bamaga amafaranga 30 farije ibihumbi 30 buri kwezi bukeye baza gusanga iyo ujya kwa muganga gukodesha imodoka ntibiri bukundi inama iratera n'abama 50 baza gusanga nanone ya 50 baduha bayakajya baduha mu mezi atatu kugira ngo bayaguhe afite ireme ry'ikintu ari bukore bakayamura amafaranga 150 urumva njye nabaga mu bitaro Faisal n'imirire ntabwo Faisal iragabura Faisal irakugurira umuti mu byo farije kuko farije buriya niyo yatwishyuriraga imiti niyo kwishyuriraga ibitaro ya amafaranga bampaga yacaga kuri konte kuri beka iyo konte
nani narayifungurirwe na simba rudari president wa yibuka none abanshakira na gakarine dosheke kugira ngo nabaje kunsura kuko nanasuwe n'abantu batandukanye abanyeshuri abanyamakuru nkamwe ndwaye uje kunsura kanzanira ijana amubwira ni muri nshirire kuri beka ya amafaranga ijana na 50 niyo ndahereho ntunganya na mudugoto muramuzanzuye zibiti ndahindura ntangira mbese ko inzu nageze aho ngaho kugira ngo mve muri cyakiciro cy'ambere niba wamaze kuva mu kiciro cy'ambere uhabwa ga 150 kajya mu cyagatatu ukabugeze mu rwego rwa banke ntabwo ubugisaba ya mafaranga uba wishoboye haraho wavuye hari naho wageze ari nacyo tugiye kurasaho ku ntego nari kuza nk'uwacitse ku icumu hano nkaza ngasaba umudugudu bakawuma ariko nge natekereje muri zambaraga kwa kugira igihugu cyiza ya amafaranga niyo nahereyo nkora hahandi nkora handi mu cyunamo bakansura abana bayifake kimihurura abanyeshuri butari muri kaminuza aba groupe scolaire mfite urutonde n'amafoto yabo bakaza bakamumira amatafari mbari yabo kwa KNCTV 1 bandahiro Valence Papi Nyamirambo yari yarabayitangaza makuru mu cyunamo inkunga yabagaho nasabaga buri ikintu cyose nabasabaga kumumira amatafari nabasaga kumfasha kwishyura umufundi nzamuka ntyo ngera mu rwego rwa banki ku murenge baransinyira usinyisha igipapuro urumva ufite icyangombwa cy'ubutaka ndagenda njya muri banki njya gusaba amafaranga ya 30 bampaga ya farije yatumye nkomeza kuba umunyamuryango wa beka none narakomeza njyaho na 150 ubwo historique yanjye imeze neza ubwo wemerewe nguzanye cyane n'ubungiye bampa nuko ndwaye ubwo nambaraga mfite ndumva narunduye nuko noneho ubwo njya gusaba credit ya banke nkoresha igena gaciro dore uyu mugabo nabaje kunkorera niri niwe wankoreye irya mbere natangira ugaciro ka 50,000,000 ku mudugudu ndakora nguzanye ya beka ngeze kuri 60,000,000 ndakora ubwo urumva ni ugukora wishyura ubwishyura rero aho bwavaga cyane nabaga ndi mu bitaro ari naho hantu naje kugirira umubabaro abapangaye bakavamo bakuyemo amadirishya kubera kutagira ubakurikirana abishyuye uyu munsi n'abagenda batishyuye noneho nayanzu bakayangiza nabyo nyine bimbere kigira ariko ndihangana za kuvuganira no muri ya mafaranga banki urabona niba igiye kugwiha 10 kaguhangahe kantekereze cyagikorwa wenda banki zahajyane kwivuko ntekereze kwivuko ya amafaranga mamaye nubwo ndwaye ndi mu bitaro ubaha hantu inzu ngiye urebe yitwa convention iyo yise convention oya n'abaturage baza no kuyireba baza no gusohoka bavuga bati ahantu mu marangi ahantu mu makaro ahantu muri rangete batarabona mu marangi meza asa gutya sabe mana yanjye nanyi yo mpareba convention yanjye numva nezerewe amprisi mu rugo amateka ubwo rero icyo nakoze niki naratangiye mbwira abantu babumva amatafari hano harimo umuntu uhagarariye ibuka hano abacitse ku icumu twamusonera uyu mugabo wa hano yitwa Rwagatore ni wayoboraga umudugudu n'amabati n'amasima n'ibiki byose niba wabimbikiraga uyu mudugudu urumva sinari impari kandi sinashoboraga kuza nk'umuntu ufite bwa burwayi ntari buze ngo mbona ahantu njya na ya miti nzanye undi nakaba mfite umuriro ko hari imiti mpankenera gushyira muri firigo ariko Imana yabindindiyemo aha hantu harubakwa muri ya mafaranga ya banki ya wa mudugudu Nyamirambo ni Nyamirambo ngakomeza kwishyura bigera naho kwishyura muri abapangaye bigera n'ahantu noneho kuko urume imbaraga nazishyize aha kindi ndarwaye nazanzuza ibura abapangaye ngeze muri cyamunara ngeze muri cyamunara tuvuga tugiye kwateza cyamunara 17 angabuze cyamunara iyo yaje haje kuboneka ingoboka y'umuntu wo muri Canada Montreal araza yishyura banki ngiye mba nta kibazo mfite nta mafaranga nakuyeyo amafaranga navanye muri ya nguzanyo nayo nakoresheje ibikorwa hahandi Nyamirambo hagendera ko ari nacyo cyiza kinariho kuba narahawe umudugudu nkawuvanamo ibyiza byaha ariko Nyamirambo habyararangiye warahatanze wowe muri Canada yarahatwaye ni ukuvuga ngo nari mfite ideni rya banki
ngiye no kubena nko kunteza cyamunara kubera ko nta nuko uvuga banki gwa amafaranga kugaragaza ubwishyu aho buzava ubwishyu raho bwari kuva ni muri baba pangaye ko nimaze kugira minze 3 zitagira abapangaye sabe nkwibutse twigeze gurira kuri Saint Paul uri kumwe na Cita nkwereka igiye na gaciro maze igihe ngushaka nabwo byaranyobeye wanyeretse impapuro nyinshi cyane noneho wari uri muhita mugiye kugera mu bapolisi uranyibuka uri muramanuka ugana ku kiriziya umwana ku kiriziya ufite impapuro nyinshi cyane ufite impapuro nyinshi muri covid sibyo cyane muri covid ariko ubwo muri covid ubwo ndaje bya nyamirambo mbisoze muri icyo gihe cya covid ngira gutya nabaga mu bitaro Faisal ndagenda ndasezerana usezerana iki sezerana n'umugabo ari muri corona waje gusezerana n'umugabo umva yewe itariki 10 nibwo usezerana n'umugabo n'umugabo umusirikari mwana muto cyane ubukoze ubukwe ndavuga rero hari muri corona ubwo ba metre mutembe nibanko mbese bwa abantu ba 15 nta muntu wari kuza kuvuma Gari ugambira koze ubukwe mu buzima bwa. Urumva naravugaga ngo upfa taro ngo wenda byo nikiye. Ibi byo niki bazampamba nitwe. Narongo we mese 15. Buriya twahuye umaze kugimaze igihe gito ushatse umugabo. Tere bayingana Janvier. Niwe wari urimo kumfasha kuko umusirikare yahise ajya hanze ambera imfura. Twakoze ubukwe bwo mu murenge gusara ku gisozi. Abantu 15 icyo gihe n'abantu bajyaga muri resebusiyo mbese umva wundi byari kuba nk'igitangaza n'isimbi TV kabiri hari na televiziyo y'u Rwanda ariko byabaye bya corona ariko nanjye ndavuga ni ngomba kurongora ngakora ubu kubera iki nkajya no mu murenge nkitwa umudama ariko ni iki ewe data we nibura kugira ngo nivure icyo gikomere kuko ni icyo gikomere disa aranyumva ambera imfura mujyana Faisal ubwo urumva mfite ikibazo cyo mu buhomeke mvuge se ubu ibintu byo guhura n'umugabo bizemera Komeze nya. Komeze nya. Byanye. Ubwo naravugaga ni ye uko ndi bugukore ndanabivuga. Uko nari mfite ubwoba naravuga ni muganga hafa. Amahirwe rero amuga ni byagenze neza ariko yari afite gahunda yo kujya mission yo kujya hanze muri Centrafrica. Yari umusirikare mutoya ariko nanone ufite akazi ke ko mu biro arambwira ati rero igikomere narakikuvuye. Rero ndagiye nta mwana ngusigiye kandi ngusigiye ubwo kandi namushyizeho umutungo wa Nyamirambo ndeka da wawundi bayere banki yashaka kugura urumva abona navugaga ni nubundi ni napfa zabijyanye nibura ngira umugabo nibura nitwe ko ngira umugabo erika nabyo nagaciro yego se nzaba umukada w'igihugu ngira amateka nkora ibita ubwo ndi igiki nabyo numvaga usigare wenyine nurongo rwe kandi wenda nta nubwo ari nanjye ufite ibikomere nihungabana bikomeye bagenzi banjye baranyumva bagiye bashakira muri bya bikomere yagira urugo ruzima yagira umugabo muzima nubwo yahuriramo n'ibikomere urabizi ariko byibura ejo akanabaho yitwa ngo ndi umudamu ngo nyakagore rutanye gakoka siko bacyacu umugani nukuri ubushatse umugabo yibwo rero rwose nabikoze mbishaka numva ko imyaka yawe 40 ingahe mvayumva ariko yumve ya 60 na oya ni Jacques bena 40 oya nta kibazo cyangwa ibijana uvuze 69 kuko biriya na mateka 50 n'ingahe nuko noneho ubwo yaje rero kujya mu bya mission ye byo kujya hanze sabe ya mbere imfura tujya kwa noteri wumva ko harimo abantu bazima tujya kwa noteri wa mutungo wanjye uva haravuga ati nta mwana ngusigiye nta nda ngusigiye aha ni ahantu wiherewe na leta nta hantu wiruhiriye ni namuka mbaye nkagaruka nzakubera umuvandimwe nzakubera inshuti ariko nk'ubu ngiye ngapfa bene wacu bahurura bati turashaka rero turashaka umutungo ko umuntu yasinye ivanga umugabo bisha ku munyamategeko urya niba nimvuye kureba niho akorera metere bayingana aho bayeho umusirikare tujya kuri auditor hariya bavandimwe bacu babasaza banjye baramfasha bikorwa mu nyandiko kwa noteri turasinyura bijya mu rukiko bica no mu rukiko niko bigenda bica mu rukiko ubukwe iminsi 15 gusa biteshwa agaciro kubera iki se mwahize mu butesha agaciro ubwo nawe urabyumva ni ukuvuga ngo ubwo kubera ko yaragiye nta se ndi kuzi umuntu ntiyari yarongoye kandi umuntu arirwaye yakoze ubukwe aza gusanga nyine bitakunda we ntago ari ukuvuga ngo yasanze bidakunda ahubwo twarabiganiriye kubera ubuzima nari ndimo dusanga ibyiza ari uko akomeza nanjye ngakomeza ariko abimfashamo bica mu rukiko birarangira igipapuro cyane no muri banki tongera ndagenda bagikurayo kigaruka ku mazina yanjye mu butaka ahubwo basha kwirukanka ku bintu pe cyane
buriya nanjye nitumye ikintu ndagikora umugabo muwa mutandukanwa bora divorce nyuma y'iminsi 15 yenye na nani iminsi urumva ni wa munsi uzikuza ni wa munsi umwe wo mu murenge nahise mu buranye najya mu gikose nibyo nashakaga sinabibona akubwirumva icyo gikomere twahuye buriya ufite umugabo uri gushaka byagushaka iminsi 15 uri gusinyura ya iminsi 15 nta nubwo twari kumwe ntago yahaje ntago yabaye hari iwanjye nanjye se nagiye mu rugwe twakoze ibyo tuzi ko tuzakora ibindi bikurikiraho tugatumira abantu abahaje mu ibyo by'akazi abagiye muri muri mission rwose twavuye mu murenge mubitekerezaho mutari kureka kandi ari hirya nanjye ndi hirya kubera akazi ka burabizi uvuye mu murenge nimugoroba mu gitondo nakazi cyangwa nijoro nibyo nashaka sinabibonye uvira amaho this is somebody come ariko bigenda ari kintu gikomeye kere wakoze buriya gikomeye cyane tumye nza hano imuyira kuba warahesheje agaciro itongo ry'ababyeyi ni ikintu kidasanzwe cyane none se nkuko wabivuze ko kugira umugabo nabyo bihesha umuntu agaciro kandi nabyo ari inzira imwe mu nzira zishobora kuzagufasha kwiyomora ibikomere uteganya kuzongera gushaka cyangwa wabivuyemo burundu oya ntabwo nabivuyemo ubu ikibazo mfite ubu ngubu n'icy'uburwayi ni nabyo ngira ngo tuganire n'abadukurikiye babyumve gukora ibikorwa nk'ibi nta mwana afite hano umugabo birimo kandi no mu mashimwe wende yo kuba narabashije kugera kuri iyi ntambwe nige wari responsable y'ibyanjye nige ibyanjye ufite uko mbiyobora nuko uvuga rero ngo icyizere buri umuntu akiri ku isa gihumeye ku mwuka abazima kwa kandi ujye ubivuga bigishoboka nta kidashoboka ubikifuzo mfite muri iki kiganiro turimo dukora nicyo kuba narashubije agaciro hano ari ku bungubu ubuzima mfite bw'ukuntu merewe hajemo umuvuduko hajemo umutima ndara hano nzi ko budacya umutima urakubita kandi urabona ndi bana umutima urakubita niyo mpamvu dusaba ngo uyu nibura ugire umuntu icyo hagati aho ngaho ikiriho icyo nsaba imana namwe mwese nk'inshuti n'ubundi nk'uko abantu bamfashije nuko nabasha kujya kwivuza kuko munde cyafite transfer yo hanze ugomba kujya kwivuriza hehe muri amerika canada ko mfite y'umubyeyi yewe nanamushimira hari mu ruhare runani runanakomeye nyuma y'ibyo ko amafaranga yashize urabona nkubi imvura igiye kugwa iyi ni rukarakara buri zasenyuka bisaba kwatera umucanga amafaranga nta kintu na kimwe ngifite aha bisaba gukora ibyo bisaba gukora n'ibindi kugira ngo ha hantu wawe uko wabishakaga hagende neza rero kuko niho mfite umubyeyi nka tante ushobora kumfasha kundwaza nawe ajya mu icyizere akambwira ati hano waza ukavurwa ya mu butumire ni ukuvuga no gushaka uburyo bwo kugenda akajya kwivuza ambwira ati igikuru ni ubuzima ibyo urimo sabe nta mwana mbiraga ubu ngubu ishimwe gihe nifitiye wabonye ko bene mama no bafite iminani yabo yaba n'uburwayi mfite ntawe ndwaza muri bo nanakoze ikintu gikomeye nigihe wabikoze biriya wabonye kugira ngo wabone ibipapuro by'ubutaka nigihe wabikoze nka mukuru wabo ariko nkavuga ni n'iyi saha nubwo nava mu mubiri kuko tutazi isaha n'umunsi ya mateka nashyize hano ndayubatse ubu rero icyo nsaba ni uko ngomba kubanza nkagenda nkivuza ntegerana n'uriya mubyeyi kuko iyo nari kumwe n'umuntu ugukunda kandi ukwifuriza ibyiza ndemba akaba ari bumenye rwose iryo ni isengesho ndiho ryo kubanza nkivuza noneho namara kwivuza kandi hari ahirya baragerageza gahunda ni ntugasaza ugashaka umugabo nibura ukaba hano kuko ahantu wagize umugisha kuko mama yari afite ahantu hanini cyane urabona tugabanye nk'abana batatu kandi wenda ndaza no kubivugaho cyangwa mbwa cy'umutungo ndakibereka hano hari ubuso bungana na 196 hanini cyane hanini cyane hafi ya gitari ni ukuvuga ngo uko habona hano ni ahantu wateganya ukavuga uti umuntu yanahubaka metaje aho hepfo ni ahantu hano habera ubukwe kubera hano nta masare uhakoze neza harasha abazaride harasaba amacumbi hepfo aho harasaba hano haba ishuri ry'incuke haba ishuri urabona ko birashoboka ari amasare hano haba ivuriro ikindi hano hagurwa n'umuntu ushaka kuhashyira uruganda kuko n'aba bari umuntu abanjye udushobora kubona umushoramari umwe
akaza kamanuka akagera epfiri akahashira uruganda hano haba uruganda rw'iminyumbati hari nabari baje kohareba kuko naguhamagaye ndavuga nti buriya impfubyi iremenye ndarwaye ariko ngeza amahirwe nkabona bamfasha kwivuza ubutaka bwanjye bwagoma nkagenda nkivuza nkagaruka hano hantu ni heza pe Nibiruka ukagumye wa none ho kwa kundi wumva ugiye ukajya kwa muganga ukajya muri Amerika kwivuza ni nibyo byo gukora bibiri cyane ariko Canada guko mfite ushobora kumiye president charge cyo tugomba kureba no buryo bikorwa n'amafaranga aho yava nkagenda nkivuza kuko nawe no kumugira uhande bimbera nk'igisubizo arankunda yego kana mba hafi kandi aramfasha kandi akampumuriza ariko nabageze mu zabukuru buriya kuba hari abantu wagiriye neza nawe muri zanzira zo gushakisha abo mwagiye mutatana muri genocide harabo wafashije harabo wagiriye neza harabari gukubona bwa mbere hazaboneka igisubizo ndaza gutanga nimero yawe buri muntu uko ashobojwe azakuvugisha ushaka umwanzuro sibyo byiza buriya cyane rwose hanyuma kre tugana ku musozo nyuma y'imyaka 29 nibwo bashije ku gukora iki gikorwa cyo kuvugurura mwitongo itongo ry'umubyeyi urumva umeze gute ku mutima wawe ndanezerewe cyane kuko umuntu hagaze araha kurya nyamiyaga hano bahareba nuri hakurya hariya kuri arete harabahagaragara ko ninzo ikijyambere heza cyane ninzo ikijyambere ugereranyije n'iziri muri aka gace uragerageje habayemo urucantege mu kuhubaka habayemo ibibazo byuko imyumvire ari nacyo kintu saba badukurikiye ko buri muntu wese akwiye kuhagaciro ahavuka ababyeyi igihugu muri rusange yewe ndakubwiza ukuri ubu ngubu ahandi ntacyo mfite ubu pariseri ni iyi nta mirimo irimo nta nahandi njya guhinga mu kwabandi ubu mutungo mfite n'aya mazu nta bishyimbo birimo nta biki n'ibiki ariko mfite umutuzo n'umutekano w'uko mfite igihugu cyampaye ariho nakwerekaga ko aba nabacitse ku icumu bagenzi banjye ari naho wabonye ko nagize n'igikomere cyatumye nanaremba rwose nkubwire ngo ndarwaye bikomeye nagize ihungabana nanone ngeze aha nkomezwa n'uko nahubatse ariko ngira noneho n'ihungabana rya bonsanze kuba naraje hari umuhanda twari dusanganywe mbere ngasanga wa muhanda waragiye barawufunga abantu bahingamo abantu baragiramo inka ariko ngeze hano nca bugufi mu baturanye urabona imodoka zamenaga amabuye n'imicanga wabonye ko niriya foto naguhaye hari imodoka yari ihagaze burya nere yavuye i Kigali yaje konsura banzaniye n'imiti bampa umuhanda icyunamo kiraye kiri bubi wa muhanda barabyutse mu gitondo barawuhingamo ibishyimbo dore ureba sabe narabirebye ndahungabana ndabasaba ndabinginga ese kubone nimome n'imicanga nimuhambarire mpaguri barambakanira barambwira ngo aho guturana nabyo gutya ngo itongo ryari bafitiye umumaro kuko bareragiragamo ihene bareragiragamo inka banarihinga nta mwene mama arigaburira none ndabahemukiye reka rero noneho sabe bamfungira hadurumuna bagufungira namuhana rwose ahubwo ya namakuru ukureba noneho bafunza habara hahinze nakakayira naho ubu bari barahahinze naho tuburaho tunyura none nabonye mwateye imbago yego nuko uvuga rero ngo naziriya mbago nazo nuko bibaratubibonye uko bujura gucya babihinduye ubwo icyo nakoze ni iki narabegereye ndigisha inyura mu nzego bireba inzego z'umuryango z'abacitse ku icumu inzego za RPF ziri hano mu rwego rw'akagari n'umudugudu inzego bwite za leta mfite inyandiko hano bankorera raporo imutwara sibo hano agaragaza ko urabona uko nubakiraga mama hano hari imodoka y'umugabo witwa Rukara hano inyamiyaga yarapfuye nawe iyo modoka niyo yahabaga yabashaga gutwara amasima n'ibindi bintu hano umuhanda warahageraga ntago izisima abantu bazizanaga ku mutwe kuba rero amateka yarabaye umuhanda ugasibanganya n'ukasanga abavandimwe bakaguha inzira yawucisha bya bikorwa urumva nibinejeje wa muhanda barawufunze utuyira baradufunga sabe noneho urabona hari ahantu aho imodoka ubundi bwo twamenaga hambere iruhande rwabo tukamena umucanga hari ahepfo imodoka iwuzanye ku 45,000 cyangwa se 65,000 izanye amabuye kugira ngo uve hariya twateye intambwe twasanze kuva hano ku muhanda ugera hani wanjye ni metero 48 urumva nakantu gato bampaye ubugari bwa metero ebyiri ubwo nenye nkayoresha ya mabuye kugira ngo ave hari bakanca 20,000 data we bakanca 10,000
ariko kubera ko bagira ngo bamfungiye umuhanda bagira ngo urahitukeke n'ejo n'agende je bitangaza bati nubaka ishuri ntuzarijemo ukumva nuza nivuriro abantu muhuje ibibazo kwe kandi muhuje amateka nabyo ni ikibazo ahubwo mino umwe nabyibikurikirane igi bireba kuko ni ibintu numvaga hano nifuza ko muzamfasha twese tugafatanya hano nkahataha kumugaragara nkahataha rwose ngashima nka nabatura urumva iyo habaye igikorwa nk'iki uha abaturage akazi nabahereye abana akazi abatora amabuye abavoma abafundi ngera naho ibindi byakozwe n'abafundi b'ikigali byakozwe n'abafundi b'ibutare urabona bashyiramo range tukubona ari ibintu byiza urabona kugira ngo uje gushyiramo iriya mireko y'ibyumba nakuraga generate ikigali hano nta muriro hajya akoretsha ku buryo abaturage bahano babona umuriro kandi noneho amapoto iri hano hehe iri hano hirya nayiciye cyane wayibonye kugera hano wange ni nk'ipotenye nabyo turabisaba ndaza gufatanya na kuko iyo ugeze mu baturage nawe uri umuturage uraza ugaca bugufi nanze gusaba ku giti cyanjye genyine ahubwo twandika turi 47 dusaba amazi n'umuriro ntegereza nkabo ariko mu kizere leta iduha bizakunda none se aka kantu rero kuyu muhanda ubwo ni rwa rucantege nakubwiye rwo none himana impa imbaraga ngafata gate urabona ndarwaye sindi bubashe kujya guterura ngafata numwe bakarunda umucanga hariya ngashyiraho abantu bakawuyora nka 20 narangiza n'uriya muhanda nka wukubura mukanye bakabazanya imodoka y'amabuye nkahicara ikajya kuza naiza n'amabuye nkayoyera y'amabuye mutwara sibaranyandikira akagari karanya umudugudu urandika kagari kaza hano bishyikiriza umurenge infura w'umurenge ari benotera araza inzego za RPF ziraza aba bantu barabigisha sabe nibuze igikomere kuba babandi badutemye nk'ubu kandi kantu ntaza kwibagirwa ukurikije ibi bintu wabonye hano ntago naje ngo njye mu bya gacaca aya mazu yabasahuye njye baharaho imana yankuye muri bya bitaro n'ubu ndacyarwaye ndacyavuzwa n'igihugu ntabwo naze ngo njye kubaza amabuye n'imicanga rwose icyo buri wese arakizi ko naje mfite inshingano ivuga ngo mana unkuye Faisal mana wankuye muri biriya bitaro bitandukanye mana wanyongereye iminsi yo kubaho nkomeza nsubiza agaciro iwacu sabe mwishimwe no kwa gucika intege ariho ubuhavuyemo umushyikirano nawe uruhije hari abajya kuguha umuhanda ariko nabwo wishyuye wishyuye 500,000 no bana ama condition ndaje mbere ko ibaruha ngo amezi abiri none naruvuze ngo ni nyamuhembere uyu koko yezu ngo ni nyamuhembere ndavuga se wewe umura bizagenda neza kare ndavuga nti noneho ikiriho ariko rutangiye kuvuga cy'abantu babiciye bari batuye eh bari batuye baracyahatuye baracyahatuye ntabwo kigira ubwoba donc kubera wa mutekano w'igihugu ari nacyo kintu nakubwira ahubwo bo nagiye no kubasura mu ngo zawe hari nk'umuturanyi hano hepfo nibo bari barasahuye amategura n'amabati umwana njyayo ndamubwira nti rwose uhumure nta kibazo gusa batinyaga musaza wanjye ko yaba umusirikare wa munumuntu wanjye kuko uko nteye ntago bari kubatera uko bafite imijinya n'iburakari njyewe nibyo nacubije ubereka ko nta kibazo kandi koko ntabwo waza ngo urebe ni inzu ntiwayibonaga aha twayibonye babumba amatafari naranaje nyoberwa inzu yari iri ariko maze kubona hari ahantu numva umutima wanjye uranezerewe ndabasanga ndababara ndababwira nti none se niba ari umwana waratoraga amabuye cyangwa barateraga amabuye ubundi njye nabikurikirana ubu bikamarira iki mureke tubane amahoro mu mbere abaturanyi nibo banzanira igitoki ntakigura ni ukuvuga ngo nta rwikekwe ruhari hani wanjye amafaranga abonetse nk'uburaho n'ibikorwa birahagaze nakabaye nsubukura ibi byose imvura igiye kugwa ibisenye nibo mpakazi icyo nishimwe noneho nkurikije iki kintu rero cy'aba bantu cy'umuhanda izi nguko ari eshatu umwe uyu ni mushiki wundi uwo hirya nawe ni nk'umu barabyaranye yapfushije umugore bose n'abarisikapi afitanye n'uyu mumama abana batatu uwo ni musaza ni ingwe eshatu njyewe naje nishimye kwa kundi uvuye i Kigali ukazana agapome ukazana akanyomoro tugasangira ariko sabe mu bintu byankomerekeje bituma umutima wanjye wongera usa naho uhagaze nkuyemo umuvuduko nkuyemo kurwara umutima nabitekerejeho birandenga kandi nawe wabyibaza nk'uko niba abantu muhuje amateka nawe papa wabo baramwishe murumuna we baramwishe hano bari baturanye na ari ababyeyi ntibakumve noneho ntane waje ahubwo wowe ari nawe ufite ubufasha none ukibaza kuvuga batereka uyu muntu tumufungira aha
sibyo kandi kubikorwa byiza bifite igihugu akamaro hano sabe hazu wazukakodesha ukashyira icicaro kibyo ukora ushaka hano wazu ukashyira akabari keza kwa kundi turi muri garagisi none natwe twibera muri convention rwose none uvuga ngo umushora mari wumva ritayaye aze dukorera ibikomeye kuko icyo nkubaza akre wagisimbutse urumva mero yo gute ku mutima wawe nyuma y'imyaka 29 kubashije guhindura itongo rya mama wawe gutya ndanezerewe nshimira umutekano igihugu cyaduhaye byonyine kuba ndyamaha ndara muri uru rugo ndi gihe wigenyine nta n'umuntu urima umwana arayira hiryiriya karakana gato karahana kagakozi katoya utuma amazi utuma iki amazi hari uko tuyabona wonye ko mfite ikigega ushaka abantu bavomera rimwe bakasukamo hariya akora mu madushe n'amatuwarete ariko wa mwana utuma ku isoko utume tugendura ungirire gutya na gutya rero kuba ku mutekano w'igihugu cyaduhaye ku nama nziza n'inyoboro ku bantu beza nkamwe jyewe wifuje kugirana nawe ikiganiro nkayisimi ngo ndambura amateka yanjye ku buzima bwanjye nyasangize abavandimwe isi muri rusange ni ukuvuga ngo ndagira ngo nkomeze n'abandi ntago abantu barimo bubaka muri Amerika cyangwa bakubaka no muri Canada cyangwa ntago tubyanze ariko nibibuke kuri gakondo gakondo yubahwe rero ikinejereje ibitaraza bizaza kwa kundo uyuvuga uti iyo twabyutse bikemera Imana yafashije ngafashwa n'abantu batandukanye ntazi n'abari bo nshima muri rusange n'ubu niko nsaba ngo bamfashe mbashe kwivuza kandi ndoto zanjye zisonge imbere okay ikibazo cya nyuma rero Claire turaza gutanga contact number ye kugira ngo abakeneye kuvugana nawe hari abamuheruka kera hari abatuye mu mayaga cyangwa bakomoka mu mayaga bongere bamubaze impumeko yo mu mayaga mayaga hameze hate nyamiyaga hameze hate umuntu yakorera umushinga w'iterambere birashoboka nabonye agace gateye imbere hari imihanda iri kubakwa umurenge ushobora kuba waragerageje cyane hari imihanda iri kubakwa hari ibikorwa by'amajyambere hari itumanaho hari umuriro ariko hano iwawe bagomba kuwuhazana muri iki gice nabonye ari ahantu hatari umuriro kandi biroroshye cyane ikibazo cya nyuma nicyo nkunda kubaza buri muntu wese nakiriye bwa mbere nicyo ubuzima bwigishije Claire ubuzima ni ishuri ubuzima ni ishuri ubuzima nyuzemo wabukoramo filime rwose ubu ni filime y'ingiyi mbono ariko none icyo nkuyemo muri bwa buzima naciyemo mu ishuri wari uzi ko wiga ukarangiza secondaire ukiga kaminuza ubugewe hari ahantu ngeze muri za dogutora hejuru y'ubuzima kuko narababajwe n'ababajwe n'umubiri yewe none ongera n'ikindi kibazo no mu bavandimwe nibi nkora ntago babifatamo ko ari ubutware genocide nayo kwicira umuryango nyicira umuryango noneho n'ababitwa ngo ni umuryango aribo bakamfashe mu mugongo aribo narinje ngira ngo dufatanye ndahahungabanije ariko ku ishuri nkuyemo nuko utagomba gucika intege kucyo uzaba cyo nicyo wenda kuba cyo icyo tugomba gukora ngo tugere ku ndoto zacu n'ukureba rya shuri wanyuzemo kandi Imana ikagenda iri gutambutsamo mushimira buri umwe wese sigiye wahuye n'ibibazo gutsa hari n'abandi bafite n'ibikomeye tugiye tubicamo mu magambo makeya ariko icyo navuga ku ruhare rw'abacitse ku icumu dusenyera umugozi umwe kuko hano ikintu mbonye nawe urebesheje amaso cy'abavandimwe cy'abantu muri kumwe hariho ikintu ntabwo nzi ubushakashatsi buzakorwa muri iki kintu ariko ndabisaba inzego zishinzwe na yamenye ubumwe yacu namwe nk'abanyarwanda hano hantu hakeneye mobilization kandi mu byari byamanuye nayirimo kugira ngo mbashe kugera ku ntego nk'iyi nawe uzishime nk'umuvandimwe nk'umunyamakuru nk'umunyarwanda ukunda abanyarwanda ufata n'umwanya nk'uyu ukavuga uti reka nitange ndebe wa muntu kuko ibyo yavuze uko ari byo ndumva ibyo mvuga ntabeshye oya ntabwo ubeshye urumva Claire ni urugero rw'umwe mu bantu bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi yararokotse imiryango yarayibuze yabuze abavandimwe yabuze amaboko yabuze ibintu ariko aracyakomeye aracyashikamye ni nayo mpamvu nyuma y'imyaka 29 igihugu kibohowe jenoside ihagaritswe byumvikana ni imyaka 29 yo kwiyubaka umvise ukuntu ibikomere yagize kuva 93 bamutera ibyuma
kuri bisi kugeza uyu munsi biragende nkaho bikiri bibisi ntago bijya bishira hari byo kumubiri bidakira hari byo kumutima bitatse kuzakira ariko nebura aba bantu tujye tubumva tujye tubatega amatwi ikindi umuntu warokotse ajya tekereza kuri mugenzi we niba wararokotse nta mpamvu yuko uhangana n'amateka yawe n'ibibazo wahuye nabyo ngo nurangiza na mugenzi wawe mujye gukomeretsanya dukwiye gusenyera umugozi umwe nk'uko igihugu cy'u Rwanda kiyobowe na leta y'ubumwe twagombye kuba duharanira ubumwe burya ababiri barutumwe uko byagenda kose dufatanyije bitandukanye nuko nagenda ngenye n'urugendo ariko iyo dufatanyije biraryoha biroroha ikindi mbona kisomo dukwiye kuvana kuri Claire gutekereza ku matongo y'ababyeyi bacu cyangwa se gutekereza kuri gakondo niba utararokotse tekereza aho wavuye aho wavukiye ugende ugira igikorwa nibura uhakora niba papa wawe yarubatse akazu kagasenyuka ugerageze muri duke ufite nibura ugende umushyiriremo agasima ugende umuzanira amashanyarazi ahenshi mu gihugu hari ubwo bushobozi hari ibikorwa by'amajyambere ufashe abavandimwe ufashe kuri gakondo abarokotse aho muri hose ku isi igihe wagarutse mu Rwanda ujya kuri rya tongo rya papa urebe uko hameze nibura uhahingishe nibura uhashinga akantu kakazu nka gutya nkuko Claire yabigenje biguhesha agaciro bihesha agaciro umuryango wawe wabuze reka dushimire Claire kandi tuzagaruka mu gutaha hahantu sivyo nubwo ari kure nahamenye nzagaruka bidatinze wakoze cyane nyagasana kugirire neza namwe murakoze ndabashimiye kandi nshimira abadukurikiye bakunda Simbi TV nange ndabakunda kandi cyo mbasaba abavandimwe inshuti bambe hafi bamfashe nange nifashe kuko no kugira ngo ukire ugomba nawe gushyiramo imbaraga zo gukira yego